Nshuti z'ikiganiro ntayorwa, ikiganiro kigaruka ku ngingo zitandukanye z'ubuzima, turabaramukije tubahaye ikaze mu kiganiro cy'uyu munsi kandi tubifurije ubuzima bwiza. Abarwayi nabo ejo bagomba kugira icyizere nyine mu buzima yuko umuntu ashobora kuba arwaye ejo akaba yakize. Muri kiganiro cy'uyu munsi rero ni muri wa mugambi wo kubaganiriza ku makuru y'ubuzima yabagirira akamaro mu rwego rwo kubwitaho. Uyu munsi rero ko naguteguriye indwara ebyiri, ibibazo bibiri byibasira abantu, indwara zo mu mutwe ebyiri ariko zifite aho zihurira cyane. Izo ni syndrome de Diogène na syndrome de Norwood. Zose ni indwara zo mu mutwe ariko uraza gusanga ibimenyetso byazo bijya gusa. Syndrome de Diogène rero ni indwara ijyanye no gutunga ibintu byinshi ugashaka kubyongera kandi ukabikorana nta mpamvu, kandi akenshi bikajyana no kutagira isuku ihagije. Ariko ibyo ngibyo bituruka nyine mu kibazo cy'umutwe, hahandi umutwe nyine uba ubwenge bwawe buguhamagarira gutunga ibintu, ukajya kubishaka, ukongera ukabishaka kugeza n'aho aho ubishyira hashize, ugasanga iwawe huzuye ibintu akenshi bitanagufitiye n'akamaro, ariko nyamara ukumva ukeneye nyine kubibika no kubishaka, ugashaka n'ibindi. Iyo rero ni indwara ya Diogène. Diogène akaba yari umufilozofe w'umugereki wo mu kinyejana cya 4 mbere ya Yezu. Uwo nguwo nawe yari yararwaye ino ndwara kugeza n'aho we yari yitaruye abantu, yigira ku ruhande akajya aba mu gice cy'ingunguru. Ariko n'icyo gice cy'ingunguru ugasanga hari ibintu yagiye azana abishyira aho ngaho, bimubuza nyine kubaho neza, kuko urumva yari mu gice cy'ingunguru ariko nabwo ugasanga nta suku irimo, aragenda azana ibintu. Noneho rero iyo ndwara bahita bayita syndrome de Diogène, bivuye nyine kuri uwo mufilozofe. Bakunda kuyita kandi sirogomani. Sirogomani ni ijambo rikunda gukoreshwa nyine bashaka kuvuga ubwo burwayi bwo kuzana ibintu ugenda ubirunda kugera n'aho bikubuza imibereho myiza, ugasanga byaruzuye inzu no mu nzira unyuramo cyangwa ujya mu bwiherero, ahantu hose byaruzuye. Ikunda kubaho rero ku bantu benshi batandukanye. Naho kuko muri kino kiganiro ndagukorera ibiganiro bibiri byose bijyanye, naho syndrome de Norwood yo nayo bijya gusa, ariko yo aho kugira ngo wa muntu nk'uko nari bimaze kukubwira nyine azana ibintu bitandukanye, uyu nguyu we aba ashaka gutunga amatungo menshi. Syndrome de Norwood aho bitandukanye na syndrome de Diogène, we azana amatungo menshi mu rugo, hahandi atabasha kuyitaho kubera ubwinshi bwabyo, kandi nyine urabizi birahenda, bisaba umwanya, bisaba organisation. We ugasanga afite amatungo menshi, tuvuge wenda ni nk'ipusi cyangwa ni nk'imbwa cyangwa se n'inka, ariko ni byinshi ntabwo abasha kubyitaho. Uyu nawe nyine ni wa wundi we wo muri Bibiliya. Urazi nyine hari ahantu abantu bazi Bibiliya barazi, hari ahantu Imana yabwiye Nowe ngo azane amatungo ayashyire mu nkuge menshi.
ngo abiri muri buri bwoko, akagenda nawe akazana buri bwoko, ibibazo buri bwoko bw'ibisimba byose biba akabizana mu nkuge. Niyo mpamvu rero iyi ngiyi syndrome de Noe bayigereranya na bayise Noe nyine kuko Noe nawe yarazanaga amatungo akayashyira mu nkuge, ndakeka imbere y'inkuge naho hari huzuye cyane. Ubwo rero niyo mpamvu bayise syndrome de Noe, naho syndrome de Diogene yo twabonye yuko yari umufilozofe wo mu kinyejana cya kane imbere ya Yezu, ni kera cyane. Nawe rero yabayeho kuri buno buryo yakemera ibintu abizana mu rugo iwe. Izo ndwara zombi akenshi usanga zijyanye na negligence d'hygiène, negligence corporelle, ugasanga ni wa muntu utiyitaho no ku isuku y'imyenda, uko yambaye, uko iwe nyine hameze. Urumva nyine ufite amatungo menshi mu rugo rwawe, hahandi no mu nzu, hahandi n'ahe hose, nta mwanya nyine wagira no wo kwitaho ubwawe n'ayo matungo n'ahantu uba, ugasanga imyanda yayo aho yitumye, aho ayo matungo yanyaye, ugasanga byose nyine bitera umwanda. Zishobora kuba ari inkoko, zishobora kuba ari ihene, inka se, ipusi, imbwa. Iyo nyine birenze urugero bikanakubuza imibereho myiza, niho nyine biza gusanga byageze ku kibazo cyo mu mutwe, bituruka ku kibazo cyo mu mutwe, ntubashe guhagarara kuko ni byiza gutunga inka nyinshi, ni byiza gutunga ihene nyinshi, ariko nyine ubishoboye kandi ukagira nyine organisation. Ariko iyo bibaye indwara ugasanga n'izihari ntubashe kuzitaho, icyo gihe hari igihe usanga ari indwara. Mu bimenyetso rero by'indwara ya syndrome ya Diogene, usanga ikimenyetso cyazo nyine ari uko uwo muntu atabasha kubyitaho, usanga nyine atanemera yuko bimubereye ikibazo, nta nubwo aba yemera yuko ari indwara, kandi uwo muntu ntabwo yemera ubufasha. Kuba nyine atemera ko ari indwara, ikindi kimenyetso ni uko atemera ubufasha. Abantu baturanye, abantu bo hafi aho ngaho bashobora kubibona, bakabona ko afite ikibazo nyine, ariko we ntabwo abyemera, ahubwo arifungirana, agakomeza nyine gukora ibyo ngibyo byo kuzana ibintu abizana iwe, abipanga, bikarinda bimubuza imibereho myiza y'ubuzima bwe. Usanga rero ari n'indwara itera umuntu nyine kwinigirija, ugasanga ntabwo bakibashije kwiyitaho, kandi usanga ari ibintu, ari obsession afite, ntabwo abasha kumenya nyine ko abikeneye, abikorera kuko atabikeneye, ahubwo abikorera nyine kuko yumva bimwongera dopamine. Hari n'igihe bimwongera dopamine, ugasanga arashaka gukomeza kuzana ibyo bintu, akumva niho ubuzima bwe buherereye, akumva niho ibyishimo bye biherereye, mu kuzana ibintu mu rugo nta n'impamvu, kandi ugasanga biteje umwanda. Hari n'igihe n'ibyo bintu nabyo ubwabyo biba byanduye cyangwa biteza umwanda aho biri. Uyu nguyu rero nawe urwaye indwara ya Noe, nayo ni indwara nyine yo mu mutwe, nabyo nyine usanga azana amatungo mu rugo menshi, akabikora nabwo kuko ubwenge bwe buba nyine bubimusaba, nta mpamvu igaragara cyangwa se nta wundi mumaro
urenze izo yari afite nyine. We nta nubwo aba abibona nyine ko biteje ikibazo. Nacyo rero ni ikibazo nyine cyo mu mutwe, noneho kijyanye n'ubwonko. Ubwonko niko buba bumutegeka, kuko ayo matungo nyine atuma ubuzima bwe bukomera. Urumva agomba kuyatunga, ni ibintu bitwara amafaranga, ni ibintu bitunga umwanya, ni ibintu bitwara umwanya, ni ibintu bisaba byinshi, kandi biba bigoye nyine kuyitaho ayo matungo. Ibyo kandi bibangamira nanone nyine imibereho yari asanganywe, kandi na sekirite ye ugasanga ntabwo imeze neza, umutekano. Ibaze kugira nk'imbwa mu rugo rwawe, tuvuge wenda n'imbwa zirengeje nyine ubuzima bwe nyine usanga atishimye, kuko ntabwo aba anyuzwe. Burya kwishima bijyana no kunyurwa, ariko iyo yumva ko agomba kujya gushaka ibintu, wa wundi urwaye indwara ya Diyogene, uyu nawe urwaye indwara ya Nowe, akumva ko agomba gutunga, azahirwa ari uko atunze amatungo n'ayandi n'ayandi n'ayandi. Usanga rero bimugabanyirije umwanya wo kubamo we yari asanganywe, noneho ukajyamo ibyo bintu, kandi cyangwa ayo matungo. Hakorwa iki rero? Ni uko umuntu ubibonye ushobora, wowe muturanye cyangwa umuvandimwe cyangwa umuri hafi, ushobora kumufasha kumva ko ari ikibazo yaba afite. Igihe ubonye nyine amatungo yuzuye aho ngaho, nawe atabasha kuyitaho, umwanya we wose usigaye wibera mu matungo, cyangwa se byaba ari ibintu byinshi biri aho ngaho bimubuza gutambuka, bimubuza kubaho, bimubuza ubuhumekero, abantu bakamufasha kubibona ko ari ikibazo, ko agomba kwivuza, ko kandi ibyo bintu bigomba kugabanyuka iwe, naho ubundi ntabwo yazaharwarira indwara nyinshi, kuko hari abageraho n'imbeba ziza mu rugo n'ibindi bisimba, kubera nyine ibintu biba bitari ku murongo, ibyo bisimba bikaza kwirira ibyo byose biba bijagaraye aho ngaho. Umuntu aba agomba gukontorora angisiyete na depresiyo, hari igihe bijyana, kandi agaherekezwa n'abantu bamuri iruhande. Agomba kwemera yuko arwaye, akabibonamo ikibazo. Ibyishimo ntabwo biva mu kwakimira ibintu ngo wumve ko ari byo biguhaye ibyishimo. Ibyishimo biva mu bantu, biva mu kugera ku ndoto z'umuntu, biva ahantu henshi hatandukanye, ariko ibintu kubishyira aho ngaho, kubishyira aha ngaha, uba usanga atari byo bitanga ibyishimo, ahubwo birakujagaragaza mu mutwe wawe. Iyo ibintu ari byinshi bikubuza ubuhumekero. Ikindi rero, bino bintu iyo ari byinshi, hari igihe usanga biguteye indwara, bikakubuza n'abantu, ugasanga nta muntu ukihagera iwawe, kubera nyine nawe yaca hehe se? Yaca hehe? Usanga nyine byaraguteje ibindi bibazo by'ubuzima byinshi. Ikindi kintu umuntu yakora, uno muntu kuko aba atabizi, nyine abantu bo ku ruhande nibo bagomba kumufasha kubona ko ari ikibazo. Kuko hari n'igihe abibona ariko akabihakana, akumva ko afite deni, babyita deni nyine, akumva ko bidateye ikibazo, akumva ko ari umutungo we, afite uburenganzira.
bwo kugarida ibyo bintu byose kandi nyamara nta kintu aza kubikora, ugasanga ni amacupa n'ibikombe byashizemo ibintu byo kurya, ugasanga ni impapuro adafite icyo azimarisha, ugasanga ahubwo byamuteje ibindi bibazo by'ubuzima. Agomba rero kwemera yuko arwaye ahubwo akivuza, ku bantu b'abahanga b'indwara zo mu mutwe n'imibanire bakabimufashamo. Ni kino kibazo gishobora kuva ku bakire ariko n'abakene, ntiwumve ngo ibintu ngo umuntu ngo abazane ibintu, oya, abakene bashobora gushaka kuzana ibintu mu buzima bwabo, ariko n'abakire barayirwara ino ndwara, ahubwo we akumva noneho nawe agomba kugura ibindi we kuko aba anafite n'amafaranga, noneho ahubwo ugasanga ntahagarara. Simvuge ngo ino ndwara ni iyo kuzana ibintu bisa nabi ugira gute ngo wumve ngo ni iy'abakene gusa, oya n'abakire barayirwara ku buryo butandukanye. Uno muntu rero agomba gushaka sekirite ye kuko ibi byose bimubuza umutekano, akabura amahoro, akabura ubwisanzure. Kandi abamufasha bagomba kwirinda kumucira urubanza kuko ibi ni ibibazo bishobora kuza kuri buri wese, nawe ntabwo aba yarabihisemo, bagomba kumufasha batamuciriye urubanza. Kuko hari impamvu nyinshi ziba zarateye kino kibazo umuntu. Wakwibaza rero uti se uno muntu kugira ngo agere kuri runo rwego biba byaragenze gute? Akenshi bituruka ku myaka. Abantu batoya akenshi ntabwo kino kibazo bakigira. Ni abantu bakuru bakunda kugira kino kibazo. Kandi biterwa n'amateka y'umuntu. Cyane cyane amateka ababaje, umuntu wabaye mu kubura ibintu by'ingenzi bimutunga cyangwa akeneye za besoin principaux zitarasubijwe, bya bindi bintu umuntu akeneye by'ibanze, yarakuze ntabyo abona. Noneho cyangwa se yarabayeho mu gihe runaka ntabyo abona. Noneho yakura akarwara zino ndwara zo mu mutwe, ubwonko bwe nyine bugatana, bugasa naho bumubwira yuko agomba gushaka ibintu runaka ibyo ari byo byose, ariko bigasa naho bijya mu cyimbo cya bya bindi yabuze. Nubwo bitaba ari igisubizo cyiza, ariko uba usanga ari nko gutana k'ubwonko nyine kumutegeka kuzana ibyo bintu kugira ngo yuzuze wa mwanya yaburiyemo ibintu. Hari abantu banyura mu gihe cyo gutandukana n'abakunzi babo cyangwa n'abo bashakanye cyangwa se n'imiryango yabo, nabo bakagira kino kintu cy'ikibazo cyo gushaka kwizanaho ibintu nyine kugira ngo bijye muri, ntabwo biba bisimbuye ba bandi batandukanye, ariko nabyo ubwonko buba bufite ukuntu bubishyira mu cyimbo cya bya bindi, za divorce, za separation, ibi byose bishobora gutera kino kibazo cya Diogene, syndrome de Diogene cyangwa se syndrome de Noe. Umuntu uri wenyine nyine uri muri solitude, akumva agomba gushaka amatungo yuzuye inzu, akumva niho ameze neza, cyangwa agashaka ibintu bimukikije. Ariko nyine urumva ko ntabwo aba ari cyo gisubizo, ariko ubwonko buratana nyine bukagutegeka ibintu bimeze nk'ibi ngibi. Hari impfu z'abantu wakundaga, ababyeyi se, abana, abantu bakuri hafi bagufashaga cyangwa mwakundanaga, wahaga agaciro, nabyo bishobora gutera cya kibazo syndrome de Diogene cyangwa syndrome de Noe, hahandi umuntu aba yumva nyine umutima we ufite agahinda, agashaka kuwuzuza
uwo mwanya nyine abuzemo abantu akumva agomba kuwuzuzamo ikindi kintu. Abika ibintu nyine mu byumba bye runaka nta mumaro, ugasanga hakagera no ku rwego n'umusatsi. Hari n'abantu bagera ku rwego n'umusatsi bakawubika, umusatsi bakogosha umusatsi bakawubika, ikintu cyose bakakibika akumva atagomba kugita, kugera n'aho umwanda umuturutsemo yumva agomba kuwubika, kumva nta kintu agomba guta, cyane cyane nk'abantu bakuze babura ibintu, besoin principaux zabo zitari satisfait, bakumva nyine bagomba kubika buri kantu kose bafite. Kugera n'aho nyine ibintu bisa nabi, urumva nyine ibintu birabora, bimwe na bimwe bishobora kubora, ariko kubera ko aba arwaye ntabwo abona ko ari ikibazo. Abagore nanone bakuyemo inda, cyangwa se imiryango yabuze abana iri mito, ushobora gusanga nabo babayeho bagize kino kibazo cya syndrome de Diogène cyangwa syndrome de Noe. Izo ni indwara ebyiri zitandukanye ariko zifite aho zihurira cyane cyane mu kibitera. Ndagushimira wowe wadukurikiye kugera ikiganiro kirangiye, bangira ngo nawe umenye amakuru y'ubuzima atandukanye. Izo ni indwara ebyiri umuntu ashobora kurwara akabana nazo, ariko zikaba zifite n'aho zihurira n'izindi ndwara zirimo za demence. Ni indwara zo mu mutwe nyine zigenda umuntu yangirika, ubwonko bukangirika, noneho ugasanga nyine abanyeho ubuzima buramukomereye nyine kubera bino bibazo agenda agira. Ndakeka rero ubimenye syndrome de Diogène, syndrome de Noe, aho zitandukaniye n'ibimenyetso byazo n'ukuntu umuntu yafashwa urwaye zino ndwara. Murakoze rero, mugire amahoro. Njyewe wagiye gutegura kino kiganiro, nitwa Celine Uwera, urubuga ni Ntayorwa. Abatari bakora subscribe tubasabye kuyikora, murabona ko tubagezaho ibintu by'ubwenge. Murakoze rero, mugire amahoro.